tugize umugisha wo kwakira Excellence Worship Team ikorera umurimo w'Imana ikinyinya mu karere ka Gasabo. Twakiriye umuyobozi wa Worship Team atangira twibwira avuga amazina ye. Karibu kutwibwira. Murakoze cyane, nitwa Ingabire Fiona, ndi umuyobozi wa Worship Team. Umurimo w'Imana tuwukorera hariya muri Kinyinya. Imana ibahe umugisha. Imana imuhe umugisha. Imana umugisha Presidente kutubwira abari bo. Mwatangiye umurimo w'Imana ryari? Intego yanyu mutangira za iri tsinda ryo kuramya no guhimbaza ni irihe? Twatangiye umurimo w'Imana mu kwezi kwa 4. Twatangiye turi abantu 6. Urabona ko tugeze kuri. Hanyuma intego yacu mu kuramya Imana no guhimbaza Imana, turifuza ko twagera kuri dufashijwe n'Imana, kandi dushingiye aho tuvuye naho tujya turabona ahantu tujya ari heza. Imana ibahe umugisha. Akoze cyane. Mushingiye aho muvuye n'ahantu mujya. Mwatangiye muri abantu bagera muri 6. Ubu mugeze ku mubare w'abantu bangahe? Twatangiye turi abantu 6, ubu turi abantu 25. Byiza cyane. Imana ibahe umugisha. Kandi mwatangiye mu kwezi kwa 4 muri uyu mwaka? Twatangiye mu kwezi kwa 4 muri uyu mwaka. Uyu turimo 2023. None mumaze kugera? None tumaze kugera mu bantu 25. Imana imaze kubakoresha ibintu bikomeye, bivuze ko mugenda mwiyongera, hari izindi mbaraga mugenda mwunguka. Noneho hano ntekereza ko muri studio za Excellence TV nka komite, nibyo? Yego. Muhagarariye abandi mukorana umurimo w'Imana muri ubuyobozi bwa Excellence Worship Team. Ntekereza ko noneho twakwakira na Vice President yakatwibwira amazina ye, noneho tukaza gukomeza mwese tubumva. Murakoze. Ndi Vice President muri Excellence Life Worship Team ikorera umurimo ikinyinya nk'uko babivugaga. Mukuri Imana yaduhaye umugisha, uhereye aho twatangiriye ukareba naho tugeze. Umwuka w'Imana ari muri twebwe. Amen. Umwuka w'Imana ari muri mwebwe. Twakire na Dirija uyoboye aba bantu bangana gutya batangiye ari 6 bakaba bageze muri 25. Nawe atangire atwibwira amazina, cyane cyane abatoza b'indirimbo, abayobozi b'indirimbo nibo bafite cyane vora y'abantu baramya bahimbaza Imana y'abaririmbyi. Atubwire muri makeya urugendo rwe vuga butumwa mufite. Murakoze cyane. Uko babivuze, nge nitwa Uwitonze Pacifique, ndi umwigisha w'indirimbo cyangwa se wo bita umutoza w'indirimbo muri Worship Team Excellence Life in Jesus. Hanyuma nkuko bari bambajije, ni umurimo utoroshye, kenshi kuba turi benshi, turi n'urubyiruko. Hanyuma umutoza bimusaba guhuza n'abayoboye. Rero turashima Imana yuko iri kuduha izo mbaraga zo kugira ngo duhuze abo bantu bose, abantu bakuze, abana, urubyiruko, hari abo tungana. Ariko turashima Imana ko bose turabahuza kandi turimo turakora neza, turajya imbere. Yego. Reka tumve n'abandi batwibwira amazina muri kumwe muri komite mukurikiye. Nitwa Uzayisenga Jean Marie Vianney, nanjye ndi umujyanama muri Worship Team. Nshingiye aho twahereye turi abantu 6, ubu tumaze kuba benshi. Imana iri kudukoresha imirimo n'ibitangaza, kandi n'ahatara tuzaharenga. Amen. Kubera Imana izadushoboza. Murakoze cyane. Imana muhe umugisha Jean Marie rwose, numva afite kwizera kwinshi. Ubwo mugenzi wawe ukurikiyeho nawe atwibwire. Murakoze cyane. Nanjye nitwa Munyanezi Innocent, nkaba mfatikanye na Dirija w'i Worship Team kuramya Imana no guhimbaza, kandi twizeye ko urugendo twatangiye hamwe n'Imana tuzarusosa amahoro. Amen. Shalom. Shalom. Yego. Murakoze. Nitwa Mutoni Aline, nanjye nshinzwe discipline muri Worship Team, kandi biragenda neza. Dusigaye tugira ikinyabupfura. Abantu bo muri Excellence Worship Team bafite discipline wikurikirana neza. Urubyiruko rw'iki gihe urarushobora kurushyira ku murongo kugira ngo bubahe Imana mu kinyabupfura neza. Aho twavuye naho tugeze biragenda. Imana yakoze bikomeye. Arine Imana imuhe umugisha.
ushinzwe disipurine ikinyabupfura. Imana iguha umugisha mwinshi, ukora umurimo ukomeye kandi nutagwa isari Imana izakugororera. Yego. Haleluya. Amen. Nanjye amazina yanjye nitwa Musoni Yvonne, nkaba nshinzwe imibereho myiza y'abaririmbyi ba worship team sociale wabo. Natwe turashima Imana aho igejeje idukoresha imirimo n'ibitangaza. Twizeye ko aho tujya ni heza kandi turi kumwe n'Imana ntacyo tuzabura. Murakoze. Muri kumwe n'Imana muzakora ibikomeye. Imana iguha umugisha. Ushinzwe sociale imibereho myiza se ubwo ni nk'ibiki mujya mukora mu bijyanye n'imibereho myiza umaze kugeza kuri worship team? Imibereho myiza y'abaririmbyi tugomba kumenyana twebwe nk'abaririmbyi. Hagira umuririmbyi wacu urwara tukamenya ikibazo agize, tukabasha kuba twamusura, wagira ibyago tukamutabara. Mbese turafatikanya muri byose. Murafatikanya muri byose. Mu by'ukuri rwose worship team yanyu iruzuye, kandi nk'uko twatangiriye ku muyobozi wanyu abitubwira, turumva mufite icyizere, mwifitiye icyizere hamwe n'Imana mwizeye, hamwe n'Imana mukorera ko Imana izabageza kure, izabakoresha iby'ubutwari. Reka n'ubundi turi mu kiganiro cyacu twumve umuyobozi wanyu asenga Imana, noneho dukomeze n'ikiganiro. Data wa twese uri mu ijuru, Imana ikomeye, Imana ikiranuka, Imana ifite urufunguzo rw'ibizatubaho byose, turagushimye turi imbere y'amaso yawe. Turagushimye ko kuri Imana igira neza, Mana ugira aho ukura umuntu ukagira naho umugeza. Icyubahiro ni icyawe, turagushimye Mwami Data mu izina rya Yesu Kristo. Tugushimiye ineza yawe, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye imbabazi zawe ujya utugira ku manywa na nijoro. Uwiteka Nyiringabo Imana, Mwami wanjye Mana yanze, rero tukiri hano Mana turakwinginze cyane kugira ngo udufashe kandi urushaho kudushyigikira nk'Imana, urushaho gushyigikira worship team Yesu, mu izina rya Yesu, kubera ko hari aho watuvanye, hari aho utugejeje kandi hari aho witeguye kutugeza. Mu izina rya Yesu natwe imitima yacu yuzuye ishimwe ryo kugushima, kubera ko Mwami wanjye Mana yanze hari icyo wakoze umurimo wawe, waradushyigikiye. Uwiteka Nyiringabo Imana, Mwami wanjye Mana yanze, urabizi ko tutangiye tubona bikomeye, ariko Nyagasani aho tugeze turagushima, turavuga ngo uri Imana. Data twese uri mu ijuru, ngaho tugire neza kandi udufashe mu izina rya Yesu. Amen. Imana kugira ngo ikiganiro cyacu kize kugenda neza, Imana imuhe umugisha. Ndabona mwaje muri studio za Excellence TV muri kumwe n'umucuranzi. Dirija namwegereza mikrofone nawe twibwire kugira ngo tuze kuganira twese. Worship team ibindi Imana iduhana umugisha. Barizake bataratanga mikrofone arakoze cyane. Mu by'ukuri tubona abacuranzi benshi bakajya bakunda ucuranga, ariko ukabona bameze nk'aho batabirimo neza iby'agakiza. We nibwo tubigenza kugira ngo ushobore gucuranga kandi unakorera Imana ukiranuka? Ni ikibazo cyiza. Abacuranzi icyo kintu barakidushinja cyane, ariko umutima w'umuntu uzi icyo wamenye, uzi uwo wizeye, wamanya n'umutima ko ibyo ukora uri kumwe n'Imana kandi ariyo ibigushoboza. Ntiwumve ko ari wowe ufite izo mbaraga. Urakoze cyane. Inama wagira abandi bacuranzi babikora, ubona babikora nk'akazi, ariko ubona mu by'ukuri atari abakozi b'Imana, badakorera Imana, ahubwo ukabona babikora nk'aho ari akazi. Ni ihe nama wabagira kugira ngo ibi bintu umuntu akora nubwo abakorera Imana, ariko yumve ko akorera Imana bidatandukanye no gukorera abantu cyangwa ibihembo bya hano mu isi cyane? Nta yindi nama irenze, ariko ikiruta byose ni ukumenya ko ukorera Imana, niyo yaguhaye iyo mpano, ukarushaho kuyikoresha uhimbaza Imana, uramya Imana, ikwagura muri byose no mu by'ukuri ukabona umugisha. Byose bigenda biziraho. Urakoze cyane Barizake. Ni izihe ngamba ufite
z'ahantu utekereza kugeza iyi excellence worship team nk'uko mufite izina ryiza ry'icyubahiro? Nihe ngamba, nihe plan ufite yo kuzageza kure iri tsinda mukorana umurimo w'Imana? Murakoze cyane. Nk'uko twahoze twivuga kare kandi n'imirimo dukora, iyi excellence worship team twifuza ko tuzayigeza kure hashoboka, kuko ijambo ry'Imana riratubwira kugenda kuvuga ubutumwa duhereye Yuda, Samariya ndetse no kugera ku mpera z'isi. Ubwo rero twumva dufite ishaka ryo kuvuga ubwo butumwa, kandi tukavuga mu butumwa dutanga mu buryo bwo kuririmba. Hanyuma ikindi tuba twumva dushaka nuko twabimenya kurenzaho. Urumva tugereranyije n'igihe tumaze, turimo turashyiramo imbaraga, ariko kandi twifuza no kurenzaho kubimenya, twumva tuzagera kure rero hamwe n'Imana. Murakoze cyane. Tutarabaha ngo muririmbe kuko cyane cyane ari byo murimo mukora, mutunyurizeho gake mu bintu mukora. Ndagira ngo tubanze twumve president atubwira nk'umuyobozi mukuru. Urumva ushinzwe kuramya no itsinda rigari ba bantu bose nibo bakorodo. Twumvise ko ufite vice president, ufite dirigeant, ufite sociale, ufite discipline, ufite abajyanama. Wowe ni gute ubigenza kugira ngo ushobore abo bantu bose kubaho worship team yawe? Murakoze cyane, umbaje ikibazo kandi cyiza. Icyambere muri byose ni ugusenga Imana, kubera ko utasenze ntabwo wabasha kuyobora abantu. Icyo ni icyambere. Hanyuma rero iyo twasenze Imana turahuza. Imana itugira neza, tugahuza inama, tugahuza ibitekerezo, tugahura ku murimo w'Imana, tukawukora kandi bikagenda neza. Nicyo kintu cyambere nabonye. Ibanga riri mu murimo w'Imana nabonye ari ugusenga. Naho imbaraga zawe zo ntabwo azabikora ngo zibishobore, nta nubwo ubwenge bwawe bwabikora ngo bibishoboke. Ariko gusenga Imana, Imana iragenda ikabikora, igakora umurimo wayo neza, igashyigikira umurimo, ukabona umurimo w'Imana ugenze neza. Hanyuma ikindi nuko twifuza koko n'ubundi nk'uko dirije yahoze abivuga, turifuza kugera kure. Dushingiye aho twahereye, dushingiye uyu munsi aho turifuza kugera kure, ndetse kure hashoboka. Imana ibamere umugisha. Murakoze cyane. Hereza vice president nawe mubaze akantu kamwe gatoya kugira ngo twumve muririmba. Vice president, ni izihe mbogamizi ubona uhura nazo nk'umuntu wungirije president? Ni izihe mbogamizi ubona muhura nazo mu murimo w'Imana mukora kuva mutangiye mu kwezi kwa 4 kugeza uyu munsi, zaba ari nk'inzitizi zibabuza gukora umurimo w'Imana? Urebye umurimo w'Imana umusozi tuwukoreraho ni nk'ahantu habaye amatorero kandi menshi igihe kirekire, ariko abantu bakagenda bumva ahari ubutumwa igice ku buryo tuba twifuza uko twifuza wenda ijwi ryacu ko ryakaguka mu gace dutuyemo kugira ngo tuzagere naho kure twifuza, tukabona biracyadusaba imbaraga. Ariko kuko nkuko turi itsinda, twumva hamwe no gusenga Imana, hamwe nuko twizeye ko yatangije umurimo muri twebwe ari inyembaraga kandi kwizadushoboza bikomeye. Yego, hamwe no gusenga. Ariko turetse gusenga nk'uko president yarabivuze, mwebwe nk'igihe mwicara mujya inama yo gukora umurimo w'Imana, ni izihe ngamba mwumva mwafashe cyangwa mufata? Kuko abantu baraza tukabona barazimye, abantu bakaza bakavanga bajya gukora Imana tukabona baracecetse. Ni izihe ngamba mufite zo gukora umurimo w'Imana ku buryo nk'uko mwitwa excellence worship team mwumva ko mushobora gufata isi? Ni ubuhe buryo muzanye muzakoresha ku buryo muzabwiriza abantu ubutumwa bwiza mugahindura abantu mu mahanga yose guhindukira Kristo? Ikibazo cyiza, ariko twebwe nk'uko icyifuzo cyacu ari uko excellence yazaba international, nuko twakora tugakoresha amaboko. Ko
njye nasanze cyangwa se twasanze impamvu abantu benshi baza bagatangira uyu murimo w'agakiza bakawuvamo, bakaza kuririmba bakawuvamo, kenshi usanga ari amikoro n'ubukene, noneho bakabivanga, bakafata ibya Kayisari bakabivanga n'iby'isi, maze byarangiza iby'isi bikajya hejuru y'iby'Imana. Nkatwe nka worship team, nk'abantu bayoboye urubyiruko cyangwa se igice kinini kitugize ari urubyiruko, ni uko tuzakangurira urubyiruko rwacu kwiga, bakagira imbaraga z'ubwonko mu burezi, mu muco no mu mbaraga zisanzwe, bakikangukira gukora imirimo ibateza imbere, kugira ngo tubone bwa bushobozi dukuye amaboko mu mifuka, kandi tubiherekeranishe n'ijambo ry'Imana twumvishe, hanyuma n'ibihangano byacu kugira ngo tubashe kubishyigikira, tubishyire hanze, binakomeze bigere ku bantu benshi twifuza ko bigera. Imana igumugisha cyane, uvuze neza, usubije neza. Rero tutarajya Imana ntigiva ku gihe, iyo yagennye kugusubiza irabikora. Nta muntu n'umwe wabasha kuyitanga imbere, igisubizo cyayo cyizeye igihe, isaha y'Imana ntigiva ku gihe, iyo yagennye kugusubiza irabikora. Nta muntu n'umwe wabasha kuyitanga imbere, iyo igisubizo cyayo cyizeye igihe, yarasubije, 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 Yesu ubwe wenyine niwe wabikoze. Yarasubije, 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 Yesu ubwe wenyine niwe wabikoze. Nuburiye amaso yanjye kuwiteka, ndapfukama ndasenga ndataka, maze yumva ijwi ryanjye ari mu buturo bwe bwera, ari igisubizo anduhura umutima. Igihe kimwe nuburiye amaso yanjye, nuburiye amaso yanjye kuwiteka, ndapfukama ndasenga ndatakamba, ndapfukama ndasenga ndatakamba, maze yumva ijwi ryanjye, maze yumva ijwi ryanjye ari mu buturo bwe bwera, ambera igisubizo, ambera igisubizo, haleluya, ambera igisubizo, anduhura umutima. Twese tuvuge ngo niwe, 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 niwe wabikoze, niwe, niwe, oh, niwe, icyubahiro, niwe wabikoze. Worship team excellence, niwe, niwe, niwe waduhuje, niwe, niwe, niwe wabikoze. Turagushimiye, ni wowe wabikoze, niwe, niwe, niwe turagushimiye, niwe wabikoze. Umugoroba nk'uyu tuvuge ngo ni wowe
mwiza mwami w'abami wahuje urubyiruko uzabamo abana b'abana wabikoze none turi hano tumushima uyu mugoroba wabikoze niwe haleluya niwe wabikoze turamushimiye umugoroba ni wowe niwe wabikoze umucuranzi ngira ngo dirija rwose muba mwakoze cyane muba mwarepese cyane ko birajyana umuziki amajwi meza bimeze neza. Imana ikomeze kubashyigikira mu murimo wayo, urimo murakora ibintu byiza byananiye abantu benshi. Urubyiruko rwinshi ruri mu biyobyabwenge, urubyiruko rwinshi ruri mu bintu bidafite umumaro. Ko mbona ukiri mutoya, ukiri umusore muto umujene, ni iki cyaguteye kugira ngo ujye muri ibi bintu byo kuramya no guhimbaza Imana bya gospel kandi ukiri mutoya? Abantu bakiri bato nk'abo bakunda kwigira muri sekira bakaririmba indirimbo zisanzwe, ni iki cyabituguteye? Murakoze cyane. Navuga ngo icyabimfashijemo, nafashijwe n'ababyeyi banjye. Ababyeyi banjye nakuze banyigisha, batubwira yuko bagomba gutoza inzira abana bakiri batoya, bakarinda bazasaza batarayivamo. Ubwo rero ndi umwe mu bagiwe amahirwe yo kuba navukira mu muryango navuga ukijijwe, bikarenga no gukizwa bakaba bafite inshingano zo kuba abapasiteri, bakaba bayoboye itorero rya Assemblée de Dieu. Ubwo rero kuba narasanze bafite uwo murimo ndetse nanjye bakabintoza byatumye nkura mbikunda, ku buryo n'ubu nanjye mba numva mfite ishaka ryo gukora nk'uko bakora, kuko nasanze bakora neza kandi nanjye byambashishije kuba ngeze aha ngaha nk'uko mubibona. Ndi muto ariko kandi nkaba mbasha kubikora. Byiza cyane. Rya jambo ryo muri Bibiliya ryanditse rivuga ngo toza umwana inzira, akiri muto azarinda asaza atarayivamo. Noneho twumve hari uwo twumvishije ushinzwe discipline y'abaririmbyi. Ni gute uhuza discipline no gusenga mu rubyiruko, mu bana, mu rubyiruko rutoya muyoboye? Ni gute ushobora guhuza gusenga na discipline ukabishobora? Murakoze. Ukuntu mbihuza, hari abana benshi nyine baje ari batoya ubona kubaforoma bitazashoboka, ariko tugenda duhura tukaganira, tutaratangira kurepeta turabanza tukicara tukavugana, nkababwira niba umuntu mukuru avuze ntabwo ari ngombwa umuvugiremo, iyo ugiye kuvuga shyira akaboko hejuru. Ibyo barabyubahirije, barabikora. Mbese ni akajagari kari muri worship. Mbese discipline imeze neza cyane, nta kibazo. Nta barimo bakunanira ukabona barimo barigira nabi se ko mu rubyiruko kuyobora urubyiruko bikomeye? Mbere byarimo, ariko ubu nta kibazo. Mbese umurimo bagutoreye urimo urawukora neza. Imana umurimo iguhamagarira urawukora neza. Tukiri kuri sociale, none sociale ko aba ari akazi gakomeye. Hari umwe wabivuze muri komite avuga ibijyanye no gusenga no gufashanya kugira ngo bazagere kure. Ngira ngo ni vice president wabivuze, kugira ngo muzagere kure, kwiteza imbere mu buryo busanzwe kandi imibereho myiza ni cyo kintu ushinzwe. Hari ukuntu abantu bo mu nsengero cyangwa mu nzu ahantu basengera bishyiramo ibintu by'umwuka cyane, ariko imibereho myiza bakayibagirwa. Kandi numvishe ko ushinzwe ikintu kijyanye n'imibereho myiza. Ni gute, ni izihe nama ujya ubaha kugira ngo bashobore gukora cyangwa bashobore kugira imibereho myiza nk'uko bakugira icyizere kugira ngo bahagarare imibereho myiza muri worship team excellence? Murakoze. Twebwe aba turimo benshi. Ese ni izihe nama umaze kujya ukabona kuko zigize akamaro mu itsinda mukoreramo umurimo w'Imana? Murakoze. Nk'inama mbagira, hari igihe burya abenshi dukorana nabo urabona baracyari batoya, hari igihe
umukebura nko ku ikosa abakoze akatora umujinya cyangwa se ukabona abifashe ukundi kuntu. Umwe mu bayobozi nawe burya hari igihe ashobora gucikwa akaba yabifatamo ukundi kuntu, ariko hari ukuntu ubagira inama bakasa n'abatuza bakagendera ku murongo ukabahuza. Yego. Ukabahuza. None se nibihe wigeze ubageraho inama ukabona nyine biciyemo, cyane cyane inama nizo guteza umurimo w'Imana mukora imbere, inama zo kugira ngo mwiteze imbere ubwanyu mugere kure aho mwatangire twumvise mwari 6, mbese kugira ngo abantu babagirire icyizere baze kubafasha umurimo w'Imana. Niki cyabakuruye kugira ngo muve kuri 6 mwemegeza hejuru ya 25? Okay, murakoze. Nta nama wagiye utanga? Inama narazitanze. Hari urubyiruko rumwe twabonaga bagenderaga mu nzira navuga ko zitaboneye, nabashe kubagira inama. Urwo rubyiruko twarugeraho twabasura tukabagira inama, bamwe bakagenda baza kudufasha umurimo, ubu nabo bagendera mu twari turimo tuvugana na Innocent nko vice dirigent tukubaza uko ushyigikira mugenzi wawe dirigent umufata amaboko kugira ngo umurimo w'Imana ushobore kugenda neza. Twari tugeze kuri Innocent turimo tukubaza uko ufasha dirigent kugira ngo nk'umuntu umwungirije kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze kugenda neza, ivuga mutumwa mukora Imana ikomeze kubashyigikira, mwe mumaze kuva aho mugeze ndetse mwavuye hasi kure mukamugeze ahantu heza nkuko mwahoze mubitubwira. Murakoze kubw'ikibazo cyiza mumbajije. Ngira ngo nkuko mubibona cyangwa se bisanzwe bizwi, uyu murimo ni umwe mu mirimo ikomeye igoye isaba kwihangana. Ubwo rero njyewe nk'umufasha wa dirigent ni byinshi cyane tugenda duhuza, tugerageza gushakisha udushya, tukabanza tukatwumvikanaho, nyuma twarangiza tukadushyira muri worship team, ariko cyane cyane mbese dutekereza ikintu cyatuma umunsi ku munsi turushaho kwigera hejuru kurushaho twari turi, cyane ko nta mwana uvuka ngo yuzure ingobyi. Ni nk'akahe gashya watwibiraho mu tuntu mumaze cyangwa murakaza kukashyira mu ndirimbo, akantu nk'agashya wamugiriyeho inama nk'umujyanama we cyangwa umwungiriza we mumaze gukora ku buryo dushobora kuvuga ngo aba bantu mu by'ukuri intumbere yabo cyangwa ivuga butumwa ryabo ritandukanye nk'izindi worship team dusanzwe tumenyereye? Dushya two ni twinshi, kuko nimba mwumvishe muri speech bavuze bwa mbere, bavuze ko batamaze igihe kirekire batangiye. Urumva rero kuba ufashe igihe kigufi bamaze batangiye ugahita ureba umusaruro bari gutanga, urumva ko biba byarasabye imbaraga nyinshi ku baririmbyi ndetse n'abigisha, kugira ngo imbaraga twakagombye kuba twarakoresheje kera tuzizane tuhite tuzikoresha vuba vuba hamwe n'Imana tukagenda tugira imbere. Murakoze cyane. Tusubire kuri presidente, turimo dusaba dirigent kugira ngo n'ubundi abadutegurira indirimbo mugiye kutunyurizaho nanone kugira ngo abantu bakuri iki kiganiro baze kunyurwa, ariko n'ubundi turi mu kiganiro kuko twabakiriye tuze kumva kuba tugubwa neza mu kiganiro turimo dukora, twumva n'indirimbo nziza zikora ku mitima abantu babakurikira. President, mu by'ukuri ahantu wumva, ahantu utekereza, imbogamizi wagiye uhura nazo nk'umuyobozi mutangira uyu murimo naho mugeze, urumva gahunda ufite ari ukugeza hehe uyu murimo w'Imana? Ari abantu bangana iki wifuza ko mubwiriza ubutumwa mu buryo bw'indirimbo mukora? Urumva ari abantu bangana iki? Urumva ari igihe kingana iki bizabatwara kugira ngo mushobore gufasha abantu benshi guhindukira kuri Kristo? Murakoze cyane. Nshingiye uko twavuze, aho twatangira naho tugeze ni heza. Noneho ahantu dushaka kugera, turifuza nibura ko iyi worship team
twazagaruka nibura turi abantu byibura 300, kandi ibyo turabyizeye, tuzi ko bishoboka dushingiye aho twatangiriye naho tugeze. Hanyuma rero hirya y'ibyo ngibyo turumva twifuza ko twajya tuvuga ivugabutumwa mu ndirimbo rikagera kure, kubera ko Imana yaradufashije tubona ikoranabuhanga ritugeza kure, kubera ko ntabwo uyu munsi twavuga ngo tuzakorera hano gusa, tuzakorera hanze y'igihugu, ariko tuzabifashwamo n'ikoranabuhanga kugira ngo turushe kwagura umurimo w'Imana. Imana ibahe umugisha. Urumva ari ikoranabuhanga gusa se, urumva mudateganya kuba mwana azanagenda mukageraho bakababona mukorera Imana mu buryo bufate, bababona imbona nkubone, mukajya nk'i Burayi, mukajya muri Amerika, mukajya muri Afurika, hafi mu bindi bihugu. Urumva nta mudafite gahunda yo kuzagerayo muzakoresha ikoranabuhanga gusa? Murakoze cyane, ibyo turabishaka kandi turanabyifuza, kandi ni naho icyerekezo cyacu kirimo kigera, kubera ko narindimo mvuga ngo ntabwo tuzakorera hano gusa, muri make ntabwo tuzakorera mu gihugu ahangaha, turashaka kugera no mu Kampala tukamamaza ivugabutumwa, tukamamaza Imana, tukavuga Imana. Turashaka kugera muri Amerika, turashaka kugera muri Aziya, turashaka kugera muri Afurika y'Epfo, turashaka kugera hose ku isi tuvuga Imana, kandi ibyo birashoboka dushingiye aho twahereye n'aho tugeze mu mezi 3, cyane ko ubona nk'urubyiruko tuba dufite umuvuduko cyane, kandi nubwo tuba dufite umuvuduko cyane biba ari byiza, kuko ubundi urubyiruko n'imbaraga z'itorero. Hanyuma turifuza kugera kure hashoboka, kandi tuzi ko Imana iyakoze biriya n'ibyo izabikora, izakomeza gushyigikira umurimo wayo. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane Presidente, rwose mufite intumbero nziza, mufite gahunda nziza, kandi hamwe no gusenga Imana, ndizera yuko Imana mwizeye, Imana mukorera, Imana musenga, Imana mwamamaza izabashyigikira. Imana izabashyigikira rwose. N'ubundi Dirija nadufashe kugira ngo dukomeze kunyura abakunzi bacu mubageze. Zamashimwe n'icyubahiro niwe ubereye gushimwa, negereye intebe yawe zanyibimbazi by'amashimwe, muririmbire indirimbo nshya zamashimwe n'icyubahiro niwe ubereye gushimwa, negereye intebe yawe zanyibimbazi by'amashimwe, muririmbire indirimbo nshya zamashimwe n'icyubahiro niwe ubereye gushimwa, negereye intebe yawe zanyibimbazi by'amashimwe, muririmbire indirimbo nshya zamashimwe n'icyubahiro niwe ubereye gushimwa, we waremye isi n'ijuru, niwakira icyubahiro, we muhayi w'ubugingo, mababa yawe, niho nshaka
icyubahiro ni cyawe we muhaye ubugingo nta wundi ugikwiye ubu indirimbo yanjye gusa mu mababa yawe niyo nshaka kwibera mu bihe nzabaho amashima wewe waremewe waremye isi n'ijuru niwakira icyubahiro muhamyi w'ubugingo indirimbo yanjye mababa yawe niho nshaka kwibera mu bihe nzobaho aho zaba bikomeye z'amashima wewe mu mababa yawe mababa iyo nawe yawe ibyo kurya n'ibyo kwambara niho nshaka kwibera mu bihe nzobaho z'amashima wewe z'amashima wewe we waremye isi n'ijuru niwakira icyubahiro data we muhamyi w'ubugingo udahwanye n'abantu umva indirimbo yanjye uze birabamwami we mu mababa yawe niho nzigumira niho nshaka kwibera amashima wewe nzobaho mu bihe nzobaho z'amashima we z'amashima wewe Hallelujah. Dirija akora akazi keza kandi namwe mukorana umurimo ngira ngo hari abandi basigaye bataje muri studio kuko ntabwo mwese korari y'abantu 25 cyangwa worship team 25 ntabwo bahakwirwa ntabwo bakwira bose. Ni ubuhe butumwa mushobora kugenera abatashoboye kuboneka muri iki kiganiro mukorana umurimo w'Imana? Turabaza president. ubutumwa twatanga turi muri iki kiganiro icya mbere ni ugukomeza umurimo w'Imana, tugakomeza umurimo w'Imana kubera ko twifuza kugera kure. Turifuza ko twakomeza umurimo w'Imana, tugakomeza tugasenga Imana, kandi tugakomeza umurimo, kandi tugakomeza ubufatanye, kubera ko nidukomeza ubufatanye tugakomeza urukundo tuzakora umurimo w'Imana kandi byemere. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane presidente. Ndumva turimo tugera ku musozo w'ikiganiro cyacu. Turabashimiye kuba mwashoboye kwitabira ikiganiro cyacu, mwashoboye kuboneka muri studio za Excellence TV. Imana ibahe umugisha, kandi n'ikindi gihe muzabonera akanya muzagaruke muze muganiriza abakunzi banyu, abakunzi ba Excellence TV, abakunzi ba Excellence Worship Team, mubabwire aho mugeze mukorera Imana naho muvuye mujye muza muvuge, nta kibazo, amarembo arakinguye muri studio zacu za Excellence TV. Murakoze cyane. Imana ibamugisha. N'ubundi rero nk'uko twatangiye dusenga Imana, n'ubundi turaza gusaba Dirija noneho ari usenga cyane cyane ko mufatanya na presidente umurimo. Ariko mbere yuko Dirija usenga, ndagira ngo ugire message cyangwa ugire ubutumwa uha abantu bazakurikira ikiganiro, abantu bazumva iki kiganiro, nihe message wabaha, n'iki kintu wababwira? Murakoze cyane. Message nahereza buri muntu wese uzashobora kureba iki kiganiro nuko umurimo data duhaye twese abatuye isi no kumuha icyubahiro tukamuramya, kuko nta kindi yadusigiye, haba mu miryango haba mu bihugu, nta kindi adusigiye. Ni misiyo yo kuvuga ubutumwa, usibye no kuvuga kuko ntitwabuvuga tutari twamwubaha. Tugomba no kumenya yuko abantu bo ku isi hose tugomba gukizwa tukezera umwami Yesu Kristo. Numva ari cyo kintu nasiga mbwiye abantu. Murakoze cyane. Abantu
misiyo dufite, misiyo mufite ni ukwamamaza ubutumwa bwiza bukagera kuva aho mutuye bukagera ku mpera y'isi nk'uko Kristo Yesu yabitubwiye. Ese mu ndirimbo mufite muririmba, nta ndirimbo zanyu mwaba mwarihimbiye mushobora kuba byibuze nk'iminota 2 mwaririmbira ku bakunzi ba Excellence TV? Murakoze cyane. Ikintu twashishikariza abakunzi bacu cyangwa se abadukurikiye, twabakumbuza kuzakurikirana ubutaha, kubera yuko ubutaha turabizeza yuko zizaba zimaze gukorwa neza kandi zizaba ari nziza. Ubwo rero ubutaha tuzaza tuzizanye kuko turacyazikora. Dushira akanozanyendo ntacyo nubwo atabare yanyu, akanozanyendo k'indirimbo yaba irimo kubakora ku mutima muri iyi minsi murimo mukoraho cyane, noneho uze kugaruka dusenga Imana dusezera. Murakoze. Indirimbo iri kudufasha muri iyi minsi twese twari kure y'amasezerano. Amen. Indirimbo yo guhimbaza Imana, n'abaririmbyi bayiririmbye natwe radufasha. Ministeri bita Holy Interest niyo yayikoze, ariko natwe iyo turi kumwe tukayisubiramo kandi twumva tuguwe neza. Ubwo rero natwe tugiye kwibaririmbira abakunzi bacu bose bagubwe neza. Amen. Yesu yabambwe ari twazize, yarangije byo kuducungura. I Karuvali iyo ku musaraba nibwo nahawe ibyo nanyazwe byose. Yesu yabambwe ari twazize, yarangije byo kuducungura. I Karuvali ku musaraba nibwo nahawe ibyo nanyazwe byose. Yesu yabambwe ari twazize, yarangije byo kuducungura. I Karuvali ku musaraba nibwo nahawe ibyo nanyazwe byose. Yesu yabambwe ari twazize, yarangije byo kuducungura. Ari kure y'amasezerano, uwo mwami amakwitwa umwana we, kugira ngo anyere kure
agendana natwe ahorana natwe niwe gakiza kacu subiramo agendana natwe ahorana natwe niwe gakiza kacu tuvuge ngo Yesu niwe byose niwe mungero cyundwanirira Yesu niwe byose niwe mungero cyundwanirira tuvuge ngo niwe byose niwe mungero cyundwanirira Yesu niwe byose niwe mungero cyundwanirira Yesu niwe byose niwe mungero cyundwanirira. Hallelujah. dushaka gukomeza kubumva ariko kubera izindi gahunda ziba zikurikiraho ntago byakunda ariko imvura igwa nisubira n'ubundi turababona vuba tuzababona vuba mugarutse kutaramira abakunzi bacu muri Excellence TV na Excellence Worship Team. Ni umuryango umwe turabakunda cyane n'ubutaha muzagaruke nagaruka karibu no gusenga Imana dirije. Reka twubahe Imana dusenge. Data mwiza kandi Imana ikomeye, uravuga bikaba, wategeka bigakomera. Ijambo ryawe wararivuze tubaho, ijambo ryawe utuvuzeho tuba abagabo, tuba abasore, tuba abamama, tuba abapapa, tuba abana, tuba urubyiruko turi mu nzu yawe. Mwami turagushimiye umugoroba nk'uyu twemereye kuba ahangaha. Mwami Imana yacu ntuhabwe icyubahiro kuko ntago ari ku bwacu ahubwo ni kubwaye kubw'umugambi wo kugira ngo umenyeshe abatuye u Rwanda, abatuye isi yose ubu butumwa twatangaga mu izina rya Yesu Kristo. Turakwingize kugira ngo Umwami Imana yacu ntaba ari twebwe tugaragara ahubwo imirimo n'ibitangaza byawe bikomeze bikorekere hagati muri twebwe. Uwiteka Mana ikomeye, niko dusengeye abanyarwanda, niko dusengeye Mwami Imana yacu ibihugu duhanye imbibi, niko dusengeye imibumbe yose yo kuri iyi si kugira ngo Mwami Imana yacu ibyo twavugaga ko dukeneye uko bibageraho Mwami Imana yacu bikomeze kugenda neza kugira ngo bizabagereho. Rero Uwiteka Imana yacu nk'uko twavugaga hari igihe tujya tubijyamo ariko umwe Satani akaza akadushuka, uwo wese turamwamaganye mu izina rya Yesu Kristo. Ahubwo turahamagara kugira ngo uyu murongo twiyemeje wo kugukorera ndetse no kwamamaza ubutumwa ukomeze waguke hagati muri twebwe. Reka Mwami Imana yacu Excellence Worship Team ikomeze yamamare ndetse ikomeze yaguke mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Imana yacu twagure mu buryo bw'umwuka Mwami kandi ntudusige no mu buryo bw'umubiri kugira ngo tuzabashe kwamamaza ubutumwa bwawe. Mu izina rya Yesu Kristo dusengeye igihugu cyacu kugira ngo ukomeze ugihe amahoro kandi Mwami Imana yacu tugire umutekano maze Mwami Imana yacu tubone uko tugukorera mu gihugu gifite umutuzo. Rero urakoze Mwami Imana yacu gendane natwe tuva muri iyi studio, ukomeze utwambika imbaraga Mwami Imana yacu nkuko tuvuze yuko ubutaha tuzagaruka dufite indirimbo. Reka Mwami Imana yacu udukomeze uko twazitangiye, reka Mwami Imana yacu tuzaze kuzimurikira abantu Mwami Imana yacu zibaryohere kandi zigira aho zibakura zigire naho zibageza. Rero urakoze niwe dusenze, ntabwo tugutota amagambo nk'abagutegeka ahubwo turagusaba bikeya ko ibyinshi biduhera ubuntu bwawe. Urakoze rero ni kubwa Yesu Kristo dusenze twizeye. Amen.